Shashiri nawe uri mwiza. Kandi gusa imbaraga uba ufite iyo turi gukora biriya bintu. Ariko byari binaryoshye. Shatse urengeye warunyahagije. Ahubwo uziko ubu ngubu uziko aribwo mise numva ahubwo nshatse gusubira muri mode bya nyabyo. Intebe nziza, amateleviziyo. Mani n'ubura ubwenge. N'utageze nta nubwo agereranya. Njyewe urabona nakugira umugore. Uri kubona ndikize nsanga uvuye kunsambanya none ngo tugende ndaguma hano nk'umugore wawe. Ibyo umaze gukora se subize. Ariko se uri seriye cyangwa? Nabwiye ngo wahamagaye umudugudu. Ngaho mvuka ukuntu uri ikigoryi. Ndasonda hamagara mudugudu se gutyo urumva atari byakoraho. Wowe icyambere wigize umuntu w'umusitari ngo urarenze. Ya ntego yacu twayigeze ariko nari mpfuye nanone. Yasohoka atasohoka ubyimenyere. Njye kwina mbanze mujijishe banze mutware neza niye nigire nk'umuntu nyine wamukunze naramuka abyemeye ndamusora nibyanga. Shaka icyo kibando ndakwemera nushaka ukizana tumuhe nyine. Ururu hageze mu mama n'umwana. Tumaze iminsi twumva induru. Nese telefone shaka kuyikoresha. Zana hano. Burya urambwira ngo nzaba umugore we none gutya ari kwanga uko tubana. Ceceka nawe ceceka. Ceceka. Changa changa.